Yo, ni keshi naje kubarabura ikinjyana ya rap yaje kubaha ibyanyu. Ni keshi naze kubabwira yuko injyana ya rap yapfuye igiye bushari yasohoye umwanda. Bushari yasohoye umwanda. Wumva intare bayimeze nkawe. Intare bayimeze nkawe. Wabona intare yabikira intare. Yayituma mu ishyamba. Wapire kare. Yawe aho ngo yabibaye noze. Nakubwira gutera. Yabibaye nakubwira gutera. Shambuza uburyo nabivugamo. Buza uburyo nabivugamo. Ushaka kuba intare. Bazi intare bayo wowe. Yabiri nk'iri wenda yaba ubu ngubu wenda yaba nk'ipyisi. Wumva intare bayimeze nkawe. Intare bayimeze nkawe. Wabona intare yabikira intare. Yayituma mu ishyamba. Wapire kare. Yawe aho ngo yabibaye noze. Nakubwira gutera. Yabibaye nakubwira gutera. Shambuza uburyo nabivugamo. Buza uburyo nabivugamo. Ushaka kuba intare. Bazi intare bayo wowe. Yabiri nk'iri wenda yaba ubu ngubu wenda yaba nk'ipyisi. Yes, bamuhungu Banyarwanda bamuhungu Olivier nk'ibisanzwe. Yandikira kuri TikTok, Facebook, Instagram ni Olivier ndetse na Twitter ni Olivier G1 Olivier. Nimero yangu 7835252 Wagwan. Meze gute? Alhamdulillah. Ari? Alhamdulillah. Umusilamu? Of course, yarashoboka cyane rwose. Bambwira nk'isegonda mu cyaro. Jaba kumubwira nk'iki? Isegonda nyine mu cyaro. Ngise nzi ibyo bambwira. Segonda. Wenda navuga reka ngutemo wenda ikirabuho gake. Nshaka kuvuga alhamdulillah ndashima Imana. Ndashima inshallah amina. Bose tuba. Bitwa izina ry'Ubusilamu. Cyane. Bitwa nde? Jihad. Jihad. Jihad vipi? Jihad we. Naam. Meze neza? Cyane. Fashion girl kumeze neza tu. Kwanda ko nta cyanwa se. Cyanwa se utangiye kuza. Ufite icyizere ko buzaza? Inshallah. Meze gute? Urabibona nyine dutema akapere ko tuzamuka turi mu bamukana n'utu. Garuye umuziki wo kuvuga ibintu byubaka mbona ibyubujejwe n'amatsiko yo gushondana n'ikimutabona ki rap izabagiyobora umuzaba hashyi mu rukuzuno yisohoka muze tunafashanye mu rap nagunyengura nakudi guhangana umuziki sigumaguma muri byanjye abanzi bikanga bikabakoma. Let's go. Wari byanjye abanzi bikanga bikabakoma kudakomeje. Oya ngaho nukubabunja. Nukubabunja cyane. Ushaka umurongo uhagaze muremure nyine yakikuza YouTube. Izina ry'ubuhanzi rero. Ebanyite G-Boy. G-Boy. YouTube yawe? Nawe ni G-Boy. Yes. Ufite abasabo bangahe? Shanda cyari hasi cyane. Napfuye ujye kubavuga. Eric rimwe. Eric 1. Utarakora subscribe kuri Eric 1. Sinzi icyo ushaka. No muhanzi upcoming. Temida kapera ariko. Yo. Ni keshi naje kubarabura ikinjyana ya rap yaje kubaha ibyanyu. Ni keshi naze kubabwira yuko injyana ya rap yapfuye igiye bushari yasohoye umwanda. Bushari yasohoye umwanda? Of course. Uhe mwanda? Shari indirimbo nyine yasohoye numva n'ubufutu. Reba muri kamera ariko bakurebe. Duhengira kamera. Bushari yasohoye? Ayo ndirimbo yasohoye bitanguki. Ya ndirimbo umwabiteye neza. Ya ndirimbo buriya umwaruteye neza. Uteye neza. Kandi ni fresh. Nyina hari ukuntu nyine tu. Hari ukuntu nyine umuntu mu njyana rap usanga aragenda yicaho gato. Uteye neza biragaragara. Utabifite n'ibindi kiwana. Ngo basaza bibihara. Bendaga gusara. Uteye neza kuri nje Ntago amase. Shawapi tu. Ntago njya nyukaho. Ngende umusitari nyine utangwa ibintu bijyanye na tineri cyangwa ibifake. Namurasta utikora man. Wapi tu. Ngiye ntago njya nikora. Vibe ziyabwa n'iki? Nyine ngiye vibe uburasi nyine no kuba nubwo umuryango tu. Nubwo umuryango. Iso n'umurasta se? Via none wakwe via n'umurasta wa danje nene umurasi training mbikura bu family. Nene umurasta baba we bya danje. Nagenda agira uko ndirimbo za Bob bazumva hafi. Mbere wawe? Cyane. Iyi ndirimbo kunde ya Bob. Bamwe mu ngo you minister from umemi Instagram. Nyina gukunda kumukurikirana cyane.
aho ngo wenda niwe nakibuka meni isogo ya dubi nuwo nibeshye ni numero wawe kwiyumvira yo ari guteka yari gupiga umutsima yo rwose abayibereye urumva ukapiganira ariko bijyana ese bro wumva nk'iyuba nk'inyamaswa wari kuba nk'akahe kanyamaswa ari kuba nk'intare akiki umukundi naguvuze tayiga uvuze igisamagwe nano uvuze n'imbwa aguvuze n'inkende cyangwa ingagi nyine version mfite muri makeya impamvu ari nk'intare mfite version ko ngomba kuzamuka kurusha ku rwego nyine zandibwa n'abantu ku isi nka umustar urenze ku isi wumva intare ibaye imeze nkawe intare ibaye imeze nkawe wabona intare yaba ikiri intare yayituma mu ishyamba wapire kare aho ngo yabibaye noze nakubwira gutera yabibaye nakubwira gutera shambuza uburyo nabivugamo buza uburyo nabivugamo ushaka kuba intare baza intare ibaye wowe yabiri wenda yaba ubu ngubu wenda yaba nk'ipyisi akisi kwikazera ntabwo ikaze cyane impyisi uzihingutse hano wakiruka ntabwo nakiruka wakubona nakiruka akipyisi ntabwo ikaze cyane hejuru hari intare umva wameze nk'agapyisi wenda urashaka ikirere kugira ngo ube intare birahanirwa birakorerwa ndasabwa yuko nyine mu mpano yanjye nyine nagomba nyine gucika intege muri makeya kandi nyine nimba ubona ko ngiri nyine underground ndi hasi cyane hagize nyine n'umuterankunga wenda yagumye nkazamuka ariko Imana nyine igenda ibikora gake rimwe na rimwe hagenda ikuza studio y'ibicwa byabonetse n'iki nashoniga wumva nk'indirimbo zawe ubaye uri nk'umufana wumva wazikurikira wakumva indirimbo yawe ukayirangiza yababa we nasubamo nk'inshuro nk'eshatu inshuro nk'eshatu ahubwo irangira nongera nkayisubiza. Indirimbo zawe zikundira iki? Zikundira yuko nk'iyo ndirimbo nyine yinkizeho ni ukuvuga umuziki nyine vuga ibintu byubaka apana bya bindi nyine by'ubujajwa n'amatsiko yo gushondana tu bya bindi nyine usanga abahanzi ba rap nk'ubu ngubu basigaye bajya studio nyine bagasohora indirimbo nyine zitunguka ibintu byo gutukana na biriya nyine wa muhanzi arya numvisha yadutse vuga ngo nizeho indirimbo asohora nyine mba numva harimo ubuntu bw'ubutiku banatukana zinagareza naje nyine guhanga tu naje guhanga indirimbo nyine zo kuvuga ibintu byubaka apana buriya bujajwa n'amatsiko yo gushondana. Ubu ngubu isaha ubaye umwami wa muzika iki kintu wahindura muri industry? Ikintu nahindura wenda so abahanzi benshi nyine barimo basohora indirimbo zitari nziza cyane, indirimbo zitari nziza cyane barimo barenza urugero rimwe na rimwe bumva barimo baratukana bahangana barwanira icyo abafana bari gushondana so nabihindura nyine so nakubwira gutera ntabwo ndi kumva uburyo nakubwira kuko ndumva bindenze ubu ngubu se n'imagine umutwe wabwo nabayeho wari wajya mu kandi karere ukumva umuntu yakubwiye ngo ndakuze cyane ahari ubifata gute? iyo yabimbwiye nk'uko nguko rwose mba numva ameze neza cyane nawe ndishimye nkavuga ati nangiye kuzamuka nangiye kujya version nyine kujya hejuru cyane. Nta muntu urakubwira yuko ibintu ukora biciriritse ntawe bizakugeza? Abacantege nyine ntabwo bajya babura mu buzima, ntabwo bajya babura rwose, gusa nyine wahora n'abacantege benshi ntuzigere ucika intege mu buzima, kuri ibyawe Imana izagira iki izashyiramo imigisha muri make uko ushatse kuvuga, izashyiramo imigisha wirengagiza abaguca intege ubwo uzamuke hejuru cyane. Unywa inzoga ntizinkwiyeho rimwe gusa. Nk'akantu zagukoresheje kagakoryo ni nk'akahe? Agakoryo wenda zankoresheje namwe inzoga nikoza studio ndirimba indirimbo nyine mu bufutu akandi wenda zigeze kunkoreshaho nyine nagiye nyine mu menda mutuka tu gusa nyine Imana imbabarire cyane rwose yanze nyine kwa kuntumbye nyine nabaza n'ubuntu bw'ubufu waba uri mu kinyuka tumusubiza uwo mwanya nyine nanjye nese mubwiza ukuri nyine
zako karaga kona ariko ndasaba Imana imbabazi. Dushoza ikintu wabwira nk'umufana wawe. Ikintu nabwira umufana wanjye nacika intege kureba ibihangano byanjye, kandi mufitiye yuko mu minsi mikeya wenda muri iyi minsi ubona ko ibicwa biri kubura tu, ukwezi kugiye gukurikiraho wenda nzasora n'imiziki nk'itatu wenda. TikTok yawe, Instagram yawe, Facebook yawe ndetse na Twitter yawe bitema basana na nimero ya telefone. TikTok yanjye hariho izina ababyeyi banyise. TikTok yanjye Ndayiragije Eric, YouTube kabanditseho G-Boy, Fibino akabanditseho Ndayiragije Eric, Instagram yoyo ntabwo nkunda kuyikoresha cyane. Yitwa? Naho ni D-Boy. D-Boy. Ukora iki kugira ngo ubeho mu buzima busanzwe? Sha ntacyo nkora tu. Ntacyo nkora rwose ngiye ubwira ko ari icyo nkora gusa nicyo nkora no kugira ngo bya music. Wumva wakora iki? Wenda ngize mbonye ibice. Ni ubugomya nyine ubuhanzi bwanjye bukazamuka bukajya hejuru nyine nkazamuka cyane. Ndi kuvuga icyo wakora kugira ngo ubone ubuceri. Icyo nakora? So nacuruza ibyangwe tu. Nacuruza ibyangwe. Niyo talent yawe. Niyo talent mfite. Yes, ni upcoming wacu ngira ngo yabwiye imbuga nkoranyambaga ziwe, ariko nimero ya telefone yatubwiye. Kubera iki nimero ya telefone yawe nibanga? Ni nibagiwe ntago ari ibanga. Ukeneye namba zanjye wamamagara cyo kanyukira WhatsApp. Ni 07 57 7 126 niyo ngiyo. Ongera isubiremo. 07 57 7 126 umbuze umwanzi ukambura wanyandikira WhatsApp nkaza tugahuza tu. Ajya mu cyaro basezera ngo iki? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abakristo nabo nuko batamo. Harya bavuga ugira Kristo biranja gusa ko banyihanganiye. Goodbye. Goodbye. Ciao.